Kino gisanzwe kidapima n'amagarama menshi cyane rwose, gipima amagarama 3.8, cyari kiri hafi kwangiza Amerika yose kubera uburangare bw'umukecuru ushaje waje guta igiceri kivuye mu ikofi ye, kimanuka hasi, kigenda ku muvuduko uri hejuru cyane, gikomeza kiza gisanganira, kiza gifata mo hagati mu muhanda wa gari ya moshi aho yari buze guca. Gari ya moshi ije yaje ku muvuduko uri hejuru cyane, iza kwiba kuriya cya giceri cyafashe mu muhanda, ibura balance, ikomeza iza yirukankana abari bari aho ngaho rwose ku ruhande rw'umuhanda, ku buryo yaje ku buryo bwinshi cyane bwo kwihuta. Abari aho ngaho yari iri hafi kubarangiza, bari hafi kurangira ako kanya, bahise bitura hasi nyine. Gari ya moshi igira ngo irahagarara, yari umuvandimwe na mushiki we, bakomeza bagenda. Gusa ngo urupfu ntabwo rwarekeraho champagne rutayimazemo ngo rusigare igico, oya, barakomeje rero bariruka. Hari ibiti byahise biza biba birabahitanye, babaciyeho. Nanone aho ngaho hashize igihe, cya giceri cyarakomeje kiragenda, kigera ahantu muri fountain y'umugabo w'umukire. Hari akana kari kari aho ngaho kari kwirobera, kagera gutya igiceri karagifashe, karagifata, noneho kayahagarara mu kirere, karagifata, karavuga ati: "Reka ndebe ko nakijugunya." Kakijugunye igiceri umwana yohereje kirakomeje kiraza, gusa cyaraje kiza muri ventilator, kinjira muri ventilator, kirakomeza kiragenda, kigenda kirakomeza kimanukamo hasi, gikomezamo hasi cyane, cyagufatiye muri fan. Iyi fan yari fan izana gutya umwuka. Ahangaha niho umutego wari uri w'urupfu rwari rugiye kubazira. Bari muri aka karesitora, bari kubyina, nta kintu bazi, umuziki wari uri hejuru cyane, nta kintu bari kumva. Gusa byatangiye kwishekinga. Umuwaiter wari uhari yafunguye champagne, yikubita ku itara ryari riri hejuru, akantu ko ku itara kagira gutya karamanuka kubera pressure yari yamaze kuvamo, bituma hakurakinga, hazamo akantu k'umusate gakeya. Bakomeza bibyinira, uko bakomeza kwikaraga kuri bya birahure bikomeza bigenda biba bibi cyane, ibirenge byabo uko byagendaga bikoraho hakazamo imisate, ariko bo ntibabimenye, bagakomeza bakibyinira, bigakomeza noneho bigenda byihuta cyane kubera kwa kubyina kwabo, bakomeza bakandagiraho batazi ibiri kuba. Byatangiye amaburo yarafashe bya birahuri, akomeza agenda avamo avamo, na fan igira gutya noneho irekura, igira gutya kuri cya giceri ibirakirekuye, gifata noneho gikurura indi myuka ifite imbaraga nanone mbi cyane, ibirakomeza biragenda, bituma noneho cya kirahure gikomeza kugenda kwangika. Ba bandi nta kintu bari bazi, bakomeje baribyinira uko babyina, ntabwo bari bazi ko ibigiye kuba bahari bibi cyane. Muri ako kanya byagize gutya biramanuka, hari abifasha, hari n'abandi bakomeje baramanuka rwose, bamanukamo hasi cyane, ibyabo nabyo biba birangiye bityo, barakumanukiye nyine bose kubera cya giceri cyabiteye. Cya giceri nanone, hari abari bari aho ngaho gutya, barebye babona abantu baturutse hejuru batazi ahantu bavuye, birabacanga. Bagiye kubona babona nyine abantu baguye, gusa wari wafashe yifashe ku gice cy'ikirahure cyari gisigaye, afatisha imbaraga ze zose. Hari n'abandi bari bakiri hariya ari kugerageza ngo atabare, nawe amanuka gutyo. Shiri wari kumureba rwose abona ari gupfa, apfa uko nguko. Nanone hari abandi bari bari aho ngaho mu karesitora, hari uwari ufite flames, atangira gutwika abandi nyine ko bari gucaho bagenda bagongana. Hari uwari uri guteka aho ngaho, atangira kubatwika nabo, bikomeza kuba bibi cyane. Yakomeje yiruka agana kuri ventilator ya myuka yari yasohokeye, bihita bituma haba iturika ridasanzwe kubera hari hasohotse imyuka, cya giceri cyari cyayitoboye, bikomeza biturika, biraturika ku buryo budasanzwe cyane. Hasigaye amasegonda make cyane ngo birangire, nyina yafungiranye umwana, amufungirana mu runugu rw'uma rwari ruhari, umwana arebera bose umuriro uri kubatwika, bari gushya bidasanzwe.